Mugatekeramo imvange y'iwanyu, ngo ibirayi, ngo n'ibishyimbo n'ibijumba n'amateke bigeretse mu isafuriya imwe. Jya kubirya iwanyu nyine. Wowe waje gusura umuntu, ugize amahirwe nabyo urabibonye, ahubwo uba ufite na possibility yo kuba wanaburara. Hari icyo wazanye se? Ahubwo gira inama abashyitsi bagenzi bawe bajya gusura abantu, ukifuza ko icyo wifuje ari cyo ubona. Urabona icyo wifuje kandi bagiye mu rugo rw'abandi. Rero Banyarwanda, Banyarwandakazi, nimba ugiye gusura umuntu w'i Kigali, itwaza impamba. Itwaza impamvu. Ushobora no kugera i Kigali warya ibiryo byaho bikagutera ubwandu. Menye Nyarugenge kigendwa n'abayizi. Njyewe nsure Danizo, inzi ko ngiye kurya inyama, Mana y'isi nijoro ankarabye inkubyi, inzi ko ngiye kurya akavange kameze neza gateguye, umuginga nzanire ingingo ebyiri, ingingo y'igisheke koko, ingingo ebyiri, ariko Mana we! Ariko uri kwijujuta aho ngaho. Izo ngingo ebyiri zo wari wazizanye? Se Dani? Ingingo ebyiri, ingingo y'igisheke i Kigali ugura 500, ingingo ebyiri icyo ni 1000. Dandasi. 1000 ni amafaranga Mu make. cyaro se mu cyaro ntabwo bigura 1000? Ubwo utagiye kurya ibyo byo mu cyaro. Abantu rero bagira umunwa. Nimba waje gusura umuntu, ugomba kwemera ibyo uwo muntu aguhaye. Niba uje kunsura ugasanga ndi kureba umupira wa Brazil, birakureba. Niba ufana Portugal, reba Brazil, kuko uje kunsura iwanjye. Iyo ushaka kujya kureba iyo kipe ufana, wari kujya kuyireba iwawe. Niba uje rero ugasanga nyina panze nimugoroba kwirira igisheke, nicyo ugomba kuryaho nyine neza. Ngo umpindure nteka ako kanya ngo ni uko uhageze uya nta n'ikintu uzaniye ngo uje kunsura. Abashyitsi Ubwo muri make tuzaza tuva mu Burya. cyaro twikoreye. Nimba uvuye iwanyu ubizi neza ko ugiye gusura umuntu, udashaka kurya ku by'iwawe, uri kumva, zanira ibiryo, itwaze impamvu, sibyo? Ibintu byo kugera iwanjye ngo iyo ngo mfana Arsenal, ngo shyiramo Manchester, kandi njye napanze kureba Barca, ndareba Barca nyine, nawe ujye kureba Arsenal iwawe. Ngo yiwe, ngo ntabwo nkunda mukaru, ngo nkunda icyayi cy'amata, kandi njye napanze kunywa mukaru. Niba uri umushyitsi, emera ibyo. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo ugiye uryasazi azirya nzima. Njye napanze kwirira igisheke nimugoroba, nkagihekenya nakiryamira. Wowe uje ngo ndagupakiramo imvange y'iwanyu, ngo ibirayi, ngo n'ibishyimbo n'ibijumba n'amateke bigeretse mu isafuriya imwe. Jya kubirya iwanyu nyine. Wowe waje gusura umuntu, ugize amahirwe nabyo urabibonye, ahubwo uba ufite na possibility yo kuba wanaburara. Hari icyo wazanye se? Ahubwo gira inama abashyitsi bagenzi bawe bajya gusura abantu, ukifuza ko icyo wifuje ari cyo ubona. Urabona icyo wifuje kandi bagiye mu rugo rw'abandi. Rero Banyarwanda, Banyarwandakazi, nimba ugiye gusura umuntu w'i Kigali, itwaza impamba. Itwaza impamvu. Ushobora no kugera i Kigali warya ibiryo byaho bikagutera ubwangati cyangwa bikakugwa nabi. Ushobora kugera iyo ukarisanga y'ibiryo bitandukanye n'iby'iwanyu, ukarwara umushwima, ukaruka. Itwaza impamba. Itwaza impamba nyine. Amavuta Yo uyitwaze. kugenda uranenga ngo nari nzi ko ari abakire, ngo none ngo bangaburira ubugari n'ubunyobwa. Waba uhashye se? Uzi ikiro cy'ubugari aho kigeze? Ubu Uzi nanjye ubunyobwa bwuzuye iki kiganza ko busigaye bugura 800? Iwanyu ntari n'ibiro 3 by'ibirayi. Niba uje i Kigali, Kigali Nyarugenge igendwa n'abayizi, nta kuza kuyikiniramo. Kandi mu gitondo byuka ugenda.